Mico The Best yagize kuririmba ngo wankuye ku mushogoro unshyira kuri bareba. Umushogoro, ku bantu batawuzi do, ni ibintu by'ibishyimbo. Ibishyimbo barabiteka bikagenda bigashya, uri kumva, bigashya bikaza kuryoha. Hanyuma njye ndibaza umushogoro kuki yamuvanyeho kandi uri mu bintu. Mbuze ibitekerezo kuri iki kiganiro ngiye gukora, ariko nanone ntabwo bimbuza kujya kubereka umushogoro. Ahangaha ni Gicumbi, mu karere ka Gicumbi, ahantu indani bita ngo niba ari Nyanda, niba ari so. Icyo mba ngira ngo mbereke, ba bantu baba bari aho ngaho mu mijyi batazi imisozi, njye mba nkurimo, we mba nkurimo hano. Abantu tuba baheze i Kigali cyangwa bagahera mu zindi ntara batagiye pfiriya, ibyo muba mugomba kubimenya. Hari ibindi ndibuze kubaganirizaho. Ndaza kubwira umuntu bita Gasuku, ariko Gasuku yitegura, hari ibintu nshaka kumubaza aze kubinsubiza. Umushogoro urawuzi, Gasu? He he he, nijya azi gusa.